Ndagusuhuje. Iyi ni Biganje TV, nguhaye ikaze ku muyoboro mushya wacu. Niba utarakora subscribe ukaba ubona biri ngombwa, ndagusaba kudushyigikira ukanda subscribe. Amazina yanjye nitwa Nganji, nguhaye ikaze. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ku kibazo kikira kiti: kuki imbwa zinyara zinenetse akaguru cyangwa zikamanitse? Nta kabuza rimwe na rimwe wigeze guhura n'imbwa ubona irahagaze, iragutumbira cyangwa irakwitegereje, izamuye akaguru kayo kamwe, irangije yihagarika aho ngaho. Hari n'izijya zinyarira abantu cyangwa imodoka kandi zikabikora ku bushake bwazo. Ariko se ni kuki zizamura akaguru kamwe n'ubundi zisutamye zanyara nk'uko ihene ziganga? Naho se ikuzamuye ntizigire ikindi kintu zirenzaho, biba bishatse gusobanura iki? Iyi rero niyo mpamvu nashatse ko tubiganiraho nka Biganje TV. Iyi nkuru iramutse igushimishije wakanda like cyangwa ukayisangiza inshuti zawe. Ikintu cya mbere rero wamenya ni uko burya atari buri mbwa yose izamura akaguru iyo igiye kwikirana n'umubiri mu gikorwa cyo kunyara. Utubwana two akenshi turasutama, ndetse na za nyina akenshi zikunze gusutama. Si ibi gusa kuko hari n'imbwa z'ingabo zitajya zizamura akaguru zigiye kunyara. Impamvu rero imbwa zinyara ku bintu bitandukanye, birashoboka ko rimwe na rimwe wigeze kubona wigendera mu nzira ukabona imbwa iraje ikwikubyeho, izamuye akaguru irakunyariye, cyangwa se ukabona iragiye izamuye akaguru itungereje inkari zayo ku giti, ku rukuta cyangwa se ku modoka iparitse aho ngaho. Gukora ibi ngibi ntabwo ari uko zitajya zigira ubwenge. Oya, inkari z'imbwa ziba zirimo uko ziyumva ubwazo ndetse n'uko igitsina cyazo kiri kwiyumva ako kanya. Ibihe zirimo no gutanga amakuru cyane cyane ajyanye n'umuburo. Bityo iyo izamuye akaguru igatungereza hejuru cyane nko ku gikuta cyangwa ku giti, ibitanga amakuru kuri ngenzi zazo ati aha nahaciye, nari mpari kandi aho mvuye nuko bihagaze. Mu isi rero y'imbwa zibamo, uko iba nini ni nako igira ijambo rikomeye. Nk'uko iyo ubonye umusore wateruye ibyuma agenda yuzuye mu nzira, uhita umubisa agatambuka, cyangwa se umukobwa agenda azunguza ikibuno akarangarirwa na benshi. Ku mbwa nazo rero inyara hejuru kurusha izindi iba imeze nk'umusore wateruye ibyuma cyangwa umukobwa urusha abandi nyashi cyangwa ikibuno. Niyo yubahwa cyane, ikaba itenyetse kurusha izindi. Nk'uko abantu bagira ikigare no kwigana, ubushakashatsi bugaragaza ko imbwa nazo zijya zigana izindi. Yabona hari izamuye akaguru ibona bisa neza, nayo iti nari narasigayira, nanjye nzajya mbikora, nakazamuye birasa neza. Birashoboka ko wigeze kubona imbwa zizamura amaguru abiri igihe zigiye kunyara. Iba iri gutanga amakuru, iri kurushanwa n'izindi kandi yerekana ko ishoboye, kabone nubwo yaba itagiye kunyara. Ni nka kwa kundi uhura n'umukobwa yagendaga neza, yakubona agahita atangira kuzunguza ikibuno akubita imisatsi hirya no hino, cyangwa se umusore yabona inkumi agatangira kugenda yidunda akarega agatuza. Imbwa nazo ni ubwo buryo rero kamere bwo kwerekana igitinyiro cyazo n'ubuhangange bwazo.